Amaye nk'akanyamugenge. Muraho. Muraho neza. Amaye ndabona tugendere. Ni kare bica nicaye nangaha. Kano gatebe sawa murakoze. Amakuru se meza. Amakuru ari meza. Amaye muko tugendeye na amahoro. Na amahoro. Bino minsi numvaga mbakumbuye. Abimuhera barahari. Baraho nta kibazo. Ugize amahirwe uransanze maze iminsi kwa marume. Muri abakire nyine abakire bigiyo ngiyo. Wasanze se bameze. Baraho se kare mu gikoma cyavoka wa muntu we. Utamenye ibyabo. Yampaye. Bo ariko hano mwara amahoro nta kibazo. Turaho turashima Imana rwose ubu tumeze neza. None ahubwo ndabona usanze nta kantu gahari. Nje kuri abakozi harayepfo mu murima. Harutikanga ko ntubizi ko daye twiburira. Nta mujya mwibura. Kanje mu rutoki ndabakoze ikintu bagezeho. Ba ndaje murebe. Sawa nta kibazo yakoze cyane. Kanyamugenge rwose. Kano kundi. Akakwaso nawe ugeraho. Yampaye. Sanze baka. Nge burarega ntabyo ntarya. Ntabyo utangira. Uretse uburozi n'ibindi igifu kitakunda kuba cyakwakira ku buryo ushobora kubiryuka. Reka wo gutinda mu ntuza. Ibindi ndarya nta kibazo. Ati amuza tubanze do. Rero akira. Murakoze cyane. Nanjye kamvune. Muntu ava mu biryo wa muntu. Ndabona imyumbati yanyu yarakomeye. Idakomeraza. Iyi niyo bitaga cyane. Oyijya wowe vununge. Yabana yakanze nanjye nyirahire aho twinika. Njema na petire. Iryoshite. Ahubwo nimba mufite myinshi urampa n'indi njyane bikira abana. Abi wanjye nabo bishwe n'inzara. Uwo mwishwa n'umugati. Ega wa muntu bibe turimo ntibyoroshye. Hakubiteho n'igiki cyanya cya corona. Aha. Ibibazo. Urakuga yarekanya rwose. Hauze Fiti inzara wagiye n'imyaka ntazi. Mbabye kuva mubyara bataranyitayeho nibyo nayo. Ariko ntacyo. Atahambwira umugore ibyo nahuriye nabyo kwa Rutikanga. Abya ngendajya Rutikanga. Sugira ngo imyumbati mibisi si yo y'ingenzi. Ura kugira ngo ukuri imyumbati uyishyire mu nkono uteke. Wagira gutyo ukavuna umwumbati mubisi ukawekenya. Umwumbati ni ugira intungamubiri, ni ugira vitamine. Anga turajya. Murajya ariko. Ari abantu banyiraye hango ni bahekenye imyumbati. Dora ko nyine mu rugo ntarashaka. Niza n'umugore akantu kose tatse gashyira kumbati. Nukuvuga umugore wakunda imyumbati. Ndamugira ngo ni muzana. Yapogwa nge nanze kwarongo. Ubu nukuvuga ugiye urinze usaza utararongora. Nakoshaye iminsi fikiri. Yampaye. Simbona nababaye. Ese sigaje kumera amahembe. Barara batikagurana. Yampaye. Urumva wahuritse. Hano dufite umusaza. Ubwo se twakugiriye inama. Wese yavuye ukabari yasinze. Si yapi po. Nayo kukubyara kwe byabaye nk'ibonekerwa. Basanga ari ugiye gukurikiza. Ayo magambo yagabanya ariko. Nimba yakubyashaje se. Hano ntago ari iwanyu. Si wacha kumva kukubwiza ukuri. Nagwa mwumbati nogiye ibindi urenzaho kandi. Ntacyo reka twireka twirire. Aha. None na mugore wanjye no munsi ntateka tu. Ubuzijya bifunde bawagira ngo ni iki nka. Reka ntabwo ateka. Urahazi. Ahubwo si iki cyo ndakimara. Wowe ugiye uzanga twakwicisha ibigore. Ubu ndagenda mu nzira ndwivovotaho nk'umugabo hazi urwagwa arimo kubwererana icupa mu muhanda. Ahubwo uhishe wa muntu. Ntago nawuhishe. Hari uhishe indasi. Urahekenya ko nanakubonye. Nk'imashini. Reka twirire ibindi tubyibare. Hatugomba kwiga. Rutika. Gafaranga. Salama Gafara. Ndabona wabonye umushyi. Ntamubona se. Wowe naye meze neza.
reba ukuntu nsigaye ngana ariko warabyibushye reba ukuntu nsigaye ngana warabyize sigaye yambaye amashati angana nka rugano nka rugano ningwa na rugano rugano se yankwira reka da ndabona amaguru yarihetamije nk'udutabureti nabwo ningwa na ariko se igihe mwaririye muzi ko mu gifu cyanyu harimo igufa mwamaye imyumbati koko ariko rero nubwo ndi umushyitsi muri uru rugo rwa Rutikanga uko ungana ntibikwemerera kuhabwa umwumbati weke Rutika ngo ukunda imyumbati ukunda imyumbati cyane rwose ntayikunda ega nitugeze aha ngaha wa muntu niyo mpamvu ukunda kugundura se kugunjura ubu ngwaye ntabwo wawe jewe ni umwumbati ntabwo wawe jewe wabaye iki akada uba amenyo yose ntabwo yahekenye umwumbati araregarega rwose none ko nasanze ubw'ibisheke wabekenyesha bite agashekere gupfa kunyunyuza mbese kunyunyuza no guhekenya bihuriye wondekere nawe ukurekera ariko gafa ibuka ntibuka iki ushize wambwiye ngo iki wambwiye ngo ntabwo ujya imyumbati ntiwansanze nihagarariye hariya ndimo ndahekenya umwumbati ubyibuke have wangize ukambwira uti niyo yaba itetse ntiwayirya urongeraho uti nta n'amenyo wifitiye nta n'ibijigo wifitiye ibijigo bya edena ngo araregarega urahekenyesha ikirego araregarega yanda warabye indimi ntawe nguwaho ubuka mva mubwire hajya ngo ikimbwanzi ishyiraho ireba ahabona ntawe nguhaye ariko rero ngarukira Rutikanga nimba ushize waramwihenuye abishatse anakwiye hoya macinya kwa rero araje arambwira ati aransetse ngo umwumbati ntabwo yawuhekenya ngo ntabwo yawuhekenya arangije arambwira ati nanakutse amenyo ndamuha iki mva mubwire ashobora kuba avuye kugura andi mushya ntawe nguhaye